Dusaba tubabwira tuti ko amarembo ari menshi, ari irembo ry'umuryango, ari ryo rembo rigari, tukagira n'irembo ryinjira inka rigasohoka abageni, n'irya nyir'urugo. Ubundi turasaba irihe? Aravuga ati: "Nimugera kwa Jean Claude ntimugire ikibazo, irembo rigari baraba bariyuguruye, ahubwo mwisabire irembo ryinjira inka rigasohoka abageni." Nyakubahwa rero Dominique, urabyibuka neza ko icyo gihe twasabye irembo muraritwemerera, dutanga inyana y'ifatarembo irashimwa. Cyakoze muratubwira ngo ntituzabe ba sengataze, ntituzatebe tuzatebuke. Mubwira ko ntazateba, nzatebuka umunsi wari nguyu wo kugira ngo nze kugusaba umugeni, hanyuma unkundire dusubukure icyo kiganiro twari twasobetse cyagiye n'umuryango mugari uhari. Urakoze kabyara, reka mbe ndihiniye aho ngaho. Mukomera amashyi mu gihe byiza. Rero mbonye tubonye mu muryango wacu bishya, ndabigeraho mu kanya. Gusa nagira ngo twongere dushime ko wibukije ikiganiro twagiranye mu gihe gitambutse, ko mwazaga mudusaba irembo, ubundi mwarejeje irembo, ugize uti: "Tuje gusubukura bya biganiro," ariko dusaba n'umugeni. Nabakuvugiye ibyo nsubiyemo ibyo uvuze. Nari nakubwiye ko nashakaga irembo ryinjira inka rigasohoka abageni. Yego. Hanyuma nkubwira ko nzagaruka nje gusaba umugeni, kugira ngo si ibyo nashaka ko dusubukura se? Aha rero mu muryango si bwo bwa mbere ugenda baziza awurambyemo. Abageni rwose hano kwa Jean Claude barahari. Umuryango wacu utanze abafite ku mutima. Ni icyo ngicyo rwose, niba kunyongerera amashyi n'impundu zunze tuze kuganira mubwire n'iryo jambo neza. Nagira ngo iryo jambo rero bose twakuzimaniye kandi ab'iwacu bakwegere. Nanashimye rwose. Iryo jambo ukomeze uryuze kandi turarisangiye. Uriya murumuna wanjye araza kugushyira kuri gahunda. Buri gihe ni cyiza kugera cy'uko ubwira useruka ukabwira umuryango iryawe mu gitaramo. Turaza kubibona. Nagize impungenge z'uko iyi ntwererano ari waba wateruriyeho iryo jambo riremereye nk'iryo. Waba nziza, ntabwo ari uko tumeze. Ariko ubwo nawe wabimenye se, buriya ntiwanashaka uburyo ugira icyo tubwira kijyanye n'umuganura, kuko mu Bwanacyambwe muganura twebwe iwacu wabibonye. Uyu musozi wo hakurya witwa Nkama, ukeraho amashaza n'ibishyimbo. Turaza kukwereka n'undi wa Rubavu weraho ibihaza, turakwereka n'ikibaya cya Gisa nacyo cyeramo imboga, ndetse ku mirwanyasuri hakeraho n'imbuto. Buriya ntiwagira icyo utubwira kijyanye n'umuganura, kugira ngo wenda tube uze no kuba uri gusegurira cyangwa gusasira rya jambo, tuze kugira n'ubwuzu bwo kuza kukwemerera? Ese ugira ngo umuganura, uko muganura, ugira ngo ntibisa n'iby'iwacu? Akibirirwa rwose. Ni uko nguko tubigenza. Icyo numvise gisa n'igitandukanye rero n'icy'iwacu, twebwe iwacu ababyeyi baduha imbuto zitandukanye, bakaduha n'umugisha abakibyeyi. Natwe ko barawuduha. Barangiza bakadusabira ku Mana kugira ngo za mbuto tuzishyire mu gitaka, hanyuma zizamere. Birasa ariko. Noneho zamara kumera zikayanga, zaramara kuyanga zikera, noneho natwe twasarura tukaganuza ababyeyi. Natwe ni uko naciye mu ncamake. Wabigize mu ncamake. Ubwo rero tuganura ubundi ntukagenze umugongo, ntukagenze udutsinsino, kandi ntugatsitara udutsinsino. Oya, ntabwo nagusitara kandi mvuye iwawe. Kandi burya gutsitara umanuka ni byiza, kuko ubwo iyo wajyaga Byaruta ko ariko waba iyo utsitaye uzamuka usubira inyuma. Ntugasubire inyuma rero. Uriya mba ndeba. Yego. Mba nanze kukwerekeza ibitugu, ariko uba uhaye uburenganzira, noneho uragenda ndeba. Cyane rwose. Kabyari. Kagira Imana. Kumushyikiriza data mubyeyi Dominique, uze kunyemerera muri uyu mwanya mwiza nterwa ishema no kongera gusanganira ababyeyi. Kuri gahunda mwampaye, kuko ndaza gukora mu gushaka kwanyu, ababyeyi beza. Cyakunze. Uriya murumuna wanjye arebye kuri gahunda dufite y'ibirori byacu by'uyu munsi, ambwiye ko nk'uko twari twabivuganye mutaraza, ko turi buze guha umwanya n'abashyitsi bakadutaramira, bakagira ibyo batubwira kuri ibi byiza. Nagira ngo rero ujye mbere. Niba kuwushimirire kandi nanone urugo, nkagira amaboko nanjye nkubaka igihugu, nkubaka umuryango. Ubwo twaje kubaka irembo nk'uko nari nabivuze, hanyuma rero mubwira ko tuzagaruka gusaba umugeni nyakubahwa Dominique. Tuje muri uyu muryango wa Rwango Jean Claude, duturutse mu muryango wa Baziza François, tuje kubasaba umugeni, umukobwa witwa Uwase Fabienne, tumusabira umuhungu wacu Turahimana Jean Baptiste. Hanyuma kandi turabashimiye ko n'ubundi neza musanzwe mutugirira muyikomeje. Urakoze cyane, ndagushimiye. Muvandimwe Muhire, wageze uti tuje gusaba umugeni, nanjye nti mu muryango wacu abageni barahari. Cyane. Ariko uvuzemo n'izina, ubwo ushatse kuvuga ko undi mugeni twaguha mu muryango wacu utamwemera, zikaba ari impungenge zikomeye mfite. Ariko nk'uko nawe ubizi ko dutaramanye kenshi, umwana ni uw'umuryango. Cyane. Kugira ngo rero tukwemerere ko dusaba umugeni, ni uko umuryango uri we wemeye koko ko umuryango wacu wa Jean Claude Rwango washyingira umuryango w'Abaziza. Nagira ngo rero muri uyu mwanya nanjye mbase umuryango, nubyemera ndagutangariza ikiri kivuye muri iyo mirimo yo mu matsinda. Nanjye reka ntegereze mfite. Mujyaniranye nawe mukumva ko kuri uyu muryango wadusaba umugeni, ndaza kumva mukoma mu mashyi. Nimutayakoma ndamenya ko mutabyifuza. Murakoze cyane. Iyo dushaka kugira ibyo dutangariza abantu, dushobora gukoresha ibimenyetso. Nta kibazo. Kandi nzi ko nawe udafite ubumuga bwawe bwo kutumva cyangwa kutavuga ndetse no kutabona. Byose rwose ni muzima pe. Ibindi rero ngo ni ibyawe, nuko umuryango umbwiye. Bavuze ngo baramuha, nuko nuko. Ntabwo bavuze ko bamuguhaye, baguhaye uburenganzira bwo kumusaba. Ntareba ko wa wundi ari umuhereza, undi akaba umwikorezi. Ni umuhereza rwose, nabibonye. Iryo ni ishimwe ry'umuryango w'uko muduhaye umugeni. Umuryango w'Abaziza uradushimiye, natwe turi ibiganza tubereke ko tubishimiye. Maze rero Muhire, ikirakurikiraho, Ndakumva. uburenganzira twabuguhaye, ugende udasubira inyuma ariko ureba iyo ugana, ugende usubire mu mwanya twaguteguriye, dukomeze ikiganiro. Nta kibazo. Urakoze cyane. Ndagushimiye. Muhire we. Ndakumva. Nibutse ko twigeze n'ubundi gutaramana mu gihe gishize, ariko mu muganura nzi ko mu muryango wanyu mukunda no kuganuza n'abantu ijambo ry'Imana. Muhire. Ndakumva. Ntimujya musangiza abantu se ijambo ry'Imana? Ntabwo twabibona ko twavutse ubwa kabiri. Nizera kandi ko n'ubundi mwagendanye na Bibiliya, ndetse niba utazanye na ya yindi yera, muri twa dukoresho ukunda kugendana tumeze nk'akagira ngo 34, umurongo wa 11b, basome n'uwa 12. Mu Itangiriro, ibice 31 Na bine. Na bine. Umurongo wa 11 basome b, basome n'uwa 12. Pasite wahageze, reka ndi kumwe n'umushumba, reka muhe. Iyi ndangururamajwi hanyuma. Mbagirireho umugisha, icyo muzanca cyose nzakibaha, inkwano n'impano muzanyaka uko bizangana kose nzabibaha uko mubinyatse, ariko munshyingire uwo mukobwa. Ariko Amen. Mu nkingiro wa se Fabien. Pasiteri, Imana imugirire neza. Abantu bose si ubwo babyumvise? Nanjye nahise mbyumva. Wahise ubyumva? Harya handitse ngo iki? Mbagirireho umugisha. Yego. Icyo muzansaba cyose, impano iyo ari yo yose nzayibaha, ariko mu nkingiro uwo mukobwa. Ntibisobanutse se? Kugira ngo ntibyarangije gusobanuka se? Reka ncanire ngukwere. Kagira Imana, urakagira inka, urakagira n'abakwe. Nibagushimire kandi cya gihe twari twanabivuganye yuko uzamufasha. Ntabwo ari we wenyine, ni bose ntibacyagoje. Hanyuma rero nkundire mbanze nguhe inkwano za mbere. Iyi bayita cyozi cyogera. Iyi ni cyozi cyogera inka. Iyi nayo ni urugori rw'ababyeyi. Iyi ni cyozi cyogera inka, iyi ikaba urugori rw'ababyeyi. Cyane. Niyo koko. Abo mashyi nyamuneka. Hanyuma kandi naje kwitegereza mu kanya nsanga ikirengarenga aho kigeze zigiye kuviswa. Iyi ni imashini yahira ubwatsi. Iyi ni imashini yahira ubwatsi. Iyo yahira ubwatsi, ntabwo ica ubwatsi. Yahira ubwatsi. Bakunda kuyita hariya iwacu nta joro ku mutunzi. Iyi 12 yanditseho ubwo ni amasaha 12 y'amanywa, n'iyi 12 ya kabiri hano inyuma. Nta joro ku Mbese mutunzi. Nta joro ku mutunzi. Harya bayikoresha bati barya? Nuko batyo uyu muhungu niwe ukunda kujya kuzahinga, dore ni uku, dore iki kuriya arabizi. Dominiko nawe arabizi. Nabibonye. Arabizi. Hanyuma Dominique. Yego. Reka nisubirire mu byicaro, unkoshe ngo kwere, hanyuma nze nkwereke ibibumbiro tudahire. Nibyo. Ugize neza, gusa wari ubwiye ko ugiye gucanira ukananywera, nubwo umbwiye ko ushaka ko ngukosha, isubirire mu byicaro hanyuma umuryango ugukoshe. Urakoze cyane. Twongere dukomere ababyeyi ku mpande zombi nyamuneka. Unakomeye ku muco, nabo ngo barifuza ko tubashimira, reka tubakomere mu mashyi. Ukomeye kukomeye. Ariko baranambwiye bati uriya muryango uramutse ufite ikibazo cy'ubutunzi ntibyatuma tutabaha umwana wacu ngo agende yubake urugo, yubake umuryango. Uyu muryango ni muwishimire. Muramutse kandi ngo mwishoboye mu buryo bw'ubutunzi, umuryango wabakoshe. Bagize n'amatsiko yo kuba umuryango w'Abaziza waba uri mu cyiciro cy'ingemwe cyangwa uri muri ndinda. Nanjye rero nababwiye nti umuryango nawugezemo, ariko sinamuvugizi w'imiryango ibiri, tubwire ngo muri mu kihe cyiciro kugira ngo tubone uburyo tubakosha. Domini. Karame. Kubera yuko ndimo ngushakaho amaboko. Yego. Ntabwo navuga ko ndi muri cya cyiciro nk'icyo urimo. Yego. Wowe uri mu cyiciro cya kane, ndabizi. Njye rero Ahubwo ndasatira rugerabicu. Cyane, urenda kugenda. Njye rero ari icya gatatu. Mu cya Ariko gatatu. Kandi nkigugiriraho umugisha nanjye uri bunzamure ungire mu cyiciro gishyitse. Ko numvaga ari byo nifuza nanjye. Ubwo se ugira ngo si amata abyaye amavuta? Ariko ntimubyishimiye. Ntabwo babyishimiye se? Muvandimwe rero Muhire, Ndakumva. mu muryango wacu turakosha, ariko ntitugurisha. Ndabizi. Ntabwo dukunda ibya Mirenge, dufite ibya Rwango Jean Claude. Ibya Mirenge ni Kandi ibyacu n'umubyeyi wacu biradushimishije kuko hari aho bitugejeje. Cyane. Turagira ngo rero mu rwego rwo kubaka undi muhana, twubakira abana bacu, mwebwe iwanyu ni mudukwere uko musanzwe mukwa abageni, kuko Fabienne arasanga ba nyirasenge, arasanga ababyara be, uko mwagiye mubigenza ni muba ariko n'ubundi mubigenza. Dominique. Ndakumva. Turasanga muri ibyo Ubu ngubu bagukoma yombi n'abasaza dukoma yombi. Dominique. Ndakumva muvandimwe. Uwo musaza aragira ati badushakire umunani ugeze igihe cyo kurara imfizi mu mahembe, niyo ajya kwakamo wamutwara ukumuha turawufite, nanjye nguha abajya kuzikwereka kugira ngo batore n'izo bashima bazibatera umujugujugu. Uriya uyu murumuna wanjye ungwa mu ntege. Ababyeyi beza muze kunyemerera nongere mbasaba, ibyo turarikoresha. Nakoresheje ya nzira mugozi ikabimpamagara kure, maze mbwira abatahira b'iwacu data mwiza ndetse n'ababashumba basanganira abarongoye izo nziza baturutse mu muryango mugari wa François, maze ndababwira nti nyabuneka ababyeyi bagize bati izo nziza muzirongore zisanganire izacu, maze zibe zungana imyuka. Ndavuga izo ndemaruhimbi. Nimuza kunyemerera, ntabwo tuza kurushya ba bagabo b'iwacu ndetse n'abo kwa François ngo bajye kuzireba, kandi maze kubwira abatahira ko bazakira. Reka noneho nzi. Yego, turacyakiriye. Iki gicuba kandi zizajya zidahirwa. Nuko nuko hanyuma nyakirira, kandi dushaka ko tunadahira, uyu musore wanjye azi kudahira. Nanjye murumuna wanjye ni uko naze badahire bereke na barumuna babo. Hasi ni umusenyi, hejuru ni umunyu. Nuko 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 nimubashimire, babashimire, babashimire, hanyuma zana. Domini. Ndakumva neza muvandimwe. Hanyuma ngira ngo babonye uko badahira, ba bandi batoya buriya nabo bazajya bagenda bareberaho, kabyare ko ubishimiye. Natwe tubashimire dukunda yombi. Nuko nuko. Abo mashyi nyamuneka nimuyatangire mubashimire, ntahiriza ababyeyi izo ntashyo muzakire. Twazakiriye. Yego. Nagira ngo dukomeze dutarame. Turatarama nta kibazo. Ariko nari nanze kubikuvugira kuko cyangwa nirirwe mbikubaza, kuko genda kuzi njye turaziranye, ariko umuryango uragira uti uwo Yohani Umubatiza ni wa wundi w'i Betelehemu cyangwa yaba ari muri twe? Yohani Umubatiza uwo nguwo, uyu yitwa Turahimana Jean Batista, kandi ni uwo mu muryango w'Abaziza François. Ahubwo wanankundira namutumaho bakamubwira bati enda ngwino umusaza akuramutse. Rwose umubwire yegere imbere abakuru bamuramutse. Oya, we ntiyanakuramutsa kuko ntawe uramutswa n'abakwe kereka yarabyaye nabi. Niko bimeze. Mundebere nyamuna Batista uwo ngo mumubwire muti ngwino umusaza. Akuramutse, mundebere muhamagare. Batista, seruka userukane n'aba basore, ndavuga za ntore mwatorejwe mu itorero rimwe. Mutambuke musanganire umuryango, musanganire ab'iwacu babaramutse, maze muze mwisange imfura nzima. Kwa data atanyuzeho, mubasanganire maze mubasuhuze, baramutse. Birumvikana, data mwiza, umuryango mugari ni muza kubona aba basore. Maze umubyeyi abaramutse. Umukara azize kwitsa gato. Data, aba basore baserutse ni abaje bagusanganira nk'umubyeyi, nawe urabaramutsa, ariko nanone muze kunyemerera ubu ngubu ko koko utuye umuryango, ubu niwe wazinduye umuryango. Utambuke mbere ku cyicaro cyiza. Batiste, muri uyu mwanya uze kumbwirira iyo ntoramo yawe, ndavuga uwo mwiza. Zamura ikiganza uramukanye n'izi mfura zakwakiriye. Ayo mashyi banyakugira Imana, muze kuza kumukomera yombi mwakiriza. Wibagirwa iwanyu birakureba, abazinduwe n'urukundo ntiwabibagirwa, ndabizi. Atari iwacu namwe ndabashimiye. Maze uze kunyemerera uce akabogi, ariko amaso yahanga umubyeyi Muhire, amaso yahange Muhire, maze namenye icyo ushaka urakibona, kandi ndabizi arakizi. Muteze yombi Muhire, ngira ngo ndakurebye mbona akanyamuneza kagutashyeho, kuko wari ubonye Batista.